Ngaha turaje Nyagasani twitabira ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda ije kutugira neza kuri uwa kane w'icyumweru cya gatanu gisanzwe tariki 16 Gashyantare 2025. Aha niho tujye guhura n'Imana. Isomo rya mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 2 umurongo 18 kugeza ku 25. Mu ntangiriro Uhoraho Imana aravuga ati, si byiza ko umuntu aba wenyine, ngiye kumugenera umufasha bakwiranye. Uhoraho Imana abumba mu gitaka inyamaswa zose zo mu ishyamba n'inyoni zose zo mu kirere, azizanira muntu ngo arebe ko muntu azita amazina, maze ikinyabuzima cyose kigire izina cyiswe nawe. Muntu yita amazina ibitungwa byose n'inyoni zose zo mu kirere n'inyamaswa zose zo mu ishyamba, ariko umuntu ntiyabonamo umufasha bakwiranye. Nuko Uhoraho Imana atera muntu gusinzira ibitotsi bikomeye, arasinzira. Afata rumwe mu mbavu ze maze asubiranya umubiri. Urwo rubavu Uhoraho Imana avanye mu mugabo akoramo umugore, umugore amushyira umugabo. Umugabo ariyamirira ati, noneho dore igufwa ryo mu magufwa yanjye n'umubiri uvuye mu mubiri wanjye, uyazitwa umugore, kuko mu mugabo ari havuye. Nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akizirika ku mugore we, bakaba umubiri umwe. Bombi bari bambaye ubusa, ari umugabo ari n'umugore, ariko ntibyari bibateye isoni. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 128. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho agakurikiza inzira ze. Azatungwa n'ibivuye mu maboko ye, uzahirwa kandi byose bigutunganire. Nguko uko ahabwa umugisha umuntu utinya Uhoraho. Uzagirira amahirwe muri Yerusalemu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Mariko umutwe wa 7 umurongo 24 kugeza ku 30. Muri icyo gihe Yesu ajya mu gihugu cya Tiri, nuko yinjira mu nzu adashaka ko hagira ubimenya, ariko ntiyashobora guhaguma bitamenyekanye. Ako kanya umugore wari ufite umwana w'umukobwa wahanzweho na roho mbi yumvise bamuvuga, araza apfukama imbere. Uwo mugore yari umunyamahanga kavukire cy'Ifenesiya ho muri Siriya, nuko amusaba kwirukana iyo roho mbi yari mu mukobwa we. Yesu aramubwira ati, reka abana babanze bahage, kuko bidakwiye gufata umugati w'abana ngo bawujugunyire ibibwana. Umugore aramusubiza ati, ni koko Nyagasani, ariko n'ibibwana ntituvungukira abana bataye munsi y'ameza. Aramubwira ati, ngiriye iryo jambo uvuze, ngaho genda, roho mbi ivuye mu mukobwa wawe. Uwo mugore arataha, asanga umwana arambaraye ku buriri, koko roho mbi yamuvuyemo. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Twinjiye aha kuri buri munsi Nyagasani, tuje tugusanga kuko dukunda byahebuje. Uha umugisha abagiye kwakira ijambo ryawe muri aka kanya, uha umugisha bari kumva ijambo ryawe, uha umugisha aho iri jambo ryawe riza kunyura, maze utagatifuze abana bawe bahagaze bari mu nzira bari gushaka ko bakoraho bagakira. Irukana roho mbi ziri iwacu, mu ngo zacu, mu mitima yacu, mu miryango yacu, uzirukane kugira ngo tubashe gukwegera maze dukizwe nawe. Irukana roho mbi y'ubusinzi, y'ubusambo, y'ubusambanyi. Hari benshi bifuza gucika kuri izo ngeso mbi za sekibi, ariko cyangwa gukomeza bafata. Yezu mwiza, wongerera imbaraga zawe kugira ngo babashe gutsinda, bityo buri wese agira inyota yawe kurangamira we Yezu Mana y'ukuri. Tubisabye kugawe Yezu Kristo umwami wacu. Amen. Bayoboke b'Imana, nimugira amahoro. Aha tugeze rero ni kuri buri munsi, nawe Yezu arifuza kugukiza. Roho mbi ikwibasiye muri no minsi ni iyihe? Yezu ari gutambuka, ibihugu byose abizenguruka. Yezu ari gutambuka amahanga yose, abari kure Yezu agira ngo abazane, abakize sekibi ubabangamira, maze bagororokera Imana, bagenda neza mu murongo w'Imana, bakorera Imana batuje. Amasomo Kiliziya yacu duteguriye afite intego igira iti, guhihibikanira abo dushinzwe. Ese abo dushinzwe ni bande? Hari ababyeyi bacu, hari abana bacu, hari abo turera, abo twitaho, ukubitaho, ukubahihibikanira. Ubwo buryo rero nibwo Nyagasani yifuza ko twakomeza, wige kurera, bityo urerere Nyagasani. Abo ushinzwe ubitaho ute?
ubatabariza ute? Cyangwa wasanga hari rimwe na rimwe ujya ubataba aho kubatabariza, uko ahibikanira abushinzwe. Isomo rya mbere riratwerekeza ku Mana ireba ibyo dukeneye. Imana hari igihe ireba ikabona atari ibintu dukeneye, atari amafaranga dukeneye, kuko ibona ibi byose ntacyo byatumarira usibye umuntu. Burya ufite umuntu nta niwe ukugeza ku bintu. Na niyo mpamvu Nyagasani twumvise mu isomo rya mbere amaze kurema muntu amuremeye umufasha bakwiranye, kubera ko nyine abonye ko nta bundi buryo umuntu yabaho atari kumwe n'undi. Kubaho ni ukubana, kandi iyo bashije kubona abantu n'ibintu urabibona. Muri iyi minsi dufite roho mbi zidutera zikadusaba gushakashaka ibintu nk'ababitaye, tukiruka inyuma y'ibintu ariko tugasiga abantu. Ivanjiri y'uno munsi iratwereka umugore w'umunyamahanga w'umunyasamariya wajya gushakashaka Imana, agiye gutabariza umuntu, umwana we wari wafashwe na roho mbi. Ibi biratwerekeza kubo dushinzwe. Ububyeyi bwawe ese ubukoresha ute? Uhihibikanira bushinzwe utabariza abababaye, imbabare, indushyi, abashonje, abo bose ugira uburyo ubatabariza. Ese urabashinzwe? Abo ushinzwe urabatabariza aho kubataba. Uyu mubyeyi arerekeza ku isakamento y'Ukarisiya, aho duhabwa Yezu tutabikwiye, ahubwo ku mpuhwe za Yezu. Aho duhabwa Yezu atari uko twari intungane, ahubwo ku mpuhwe za Yezu. Kuko Ukarisiya ntabwo tuyihabwa nk'abantu bakoze neza, nk'igihembo cy'abakora neza, ahubwo nk'impamba izatugeza mu ijuru, bityo tukitegura buhoro buhoro dufata iyo impamba y'urugendo Ukarisiya. Iyi vanjiri iratwerekeza ku ndirimbo mutagatifu Tomasi wa Kwino bita Ratasiyoni, aho cyane cyane avuga ku mugati. Uyu mugati utanga ubugingo, no mu kamanyu gato Yezu agize gute? Yezu arimo. Uku niko kwemera k'uyu mugore ubwo atunguye Yezu. Ibisubizo agenda ahereza Yezu birerekeza ku kwemera afite, ku cyeregeshwa afite ku kwemera. Turumva Yezu ugiye kumukiza akarenga imbibi. Yezu mu kuganira n'uyu mugore yashakaga kutubwira, abwiramo n'Abayisiraheli bo bibwiraga ko umukiro ari bugeneye bwa mbere. Abayisiraheli umukiro ugeneye bwa mbere, nta bandi abanyamahanga ntacyo bibarebaho. Ariko Yezu agiye kurenga imbibi akiza umunyasamariya, agira ngo twereke ko umukiro w'Imana ari umukiro wa bose, katolike, umukiro wa bose. Yezu ntabwo arobanura ku butoni, Yezu ntabwo arobanura ku idini, Yezu ni uwa bose. Nawe rero ngero urebe niba iyo ugiye gukora igikorwa ugikorera bose, kuvuganira bose. Uyu mubyeyi aratwerekeza ku gaciro twaha abana bacu, abo turera, abo twitaho, abo bose ukabarera uzi kuri kurerera Imana. Na niyo mpamvu tumwumva uyu mugore araza atakira Yezu, kubera ko umukobwa we yafashwe na roho mbi. Roho mbi yamwibasiye. Twongere natwe turebe roho mbi zitwibasiye, zibasiye abo turera, abo twitaho, maze natwe dutabaze Yezu. Yezu adukiza ku buryo bwinshi. Yezu aduha ibyo dukeneye ku buryo bwinshi. Ariko ndifuza guhina ibyiza bya Yezu aduha ku bantu batatu, ku bakozi batatu. Patoro ngo ashobora kuguhemba bitewe nuko wakoze neza 100%. Aho nge nawe ntibyadukunda ko dukora neza 100%, kuko akenshi turabajyabyaha n'abajyantege nke. Akenshi ntabwo dushobora kugera ku butungane 100%. Imana rero iyo igiye kuduhemba cyangwa igiye kudukorera ibyiza, nanone iramutse yitaye ku butungane bwacu mpaka bwuzuye, nta na kimwe yadukorera. Aho rero mu cyiciro cya mbere ntabwo turimo, kubera ko tutuzi 100% iby'Imana idusaba. Abo mu cyiciro cya kabiri Imana ikorera ibitangaza ni abantu bagize gato bakora agakeregeshwa, ariko ntibarageze neza uko bikwiye, ntibageraho bakagombye kugira uko bikwiye. Abo nabo berekeza kuri twebwe abantu, ari nacyo cyiciro turimo benshi, cyuko tugerageza gukora, tukagerageza gutunganya Nyagasani, ariko ntibikunde kuko turi abantu. Nuko Yezu mu kuduhemba akaza nanone kugendera kuri ya ntangiriro twagize, kuri bwa bushake twagize, kuri ka gakeregeshwa kawe nanjye twashyizemo. Byari ni Mutagatifu Agustin yavugaga ati, Imana turemye itatugishije inama, ariko mu kujya kuducungura bizagombera
uruhare rwawe ni urwanjye. Uruhare rwawe Nyagasani ashobora kurugenderaho agukiza akanakiza n'abandi. Icyiciro cya gatatu ngo ni icyiciro patro, databuja ashobora guhemberamo abantu batagize na gato bakora. Ni babandi bari mu cyiciro cy'abapagani, abanyamahanga, abari kure batanitaye no kuby'Imana, ariko abona we Imana irabareba. Kubera iki? Zambuwe z'Imana zigera ku banyamahanga, zikagera ku bantu bose, zikagera ku banyasamariya. Nizo mpuhwe twumvise Yesu agaragarije imbere y'uyu mugore, twatuvungukira, twatundi natwo tuvungukira mu bana, tuvungukira ku bibwana. Hacura iki noneho turamutse dukoze neza uko byakabaye, ubundi natwe ntitwongere kujya tuvungukira, ahubwo tukarya ku mugati muzima. Uyu mugati muzima Yesu ashaka kutubwira aratwerekeza kuri we bwite tugomba gukorera, kandi tukamukurikira tukamukurikiza kugira ngo tubeho neza, tubeshweho nawe. Umugati utanga ubugingo, umugati muzima. Burya nta watungwa n'uduce aruzi umugati muzima. Niyo mpamvu rero ntagomba gushimisha kujya ntungwa n'uduce. Gutungwa n'uduce ni nko kunusura ibyaha bikagera binusura kuri wa mugati bikawugira ibice. Ibyo rero nibyo ngomba kwirinda kugira ngo Yesu atahe iwanjye. Twongeye tuzirikana uburyo Sekibi agenda nusura kuri uwo mugati Yesu aba twihereye, bityo tukaza guhabwa utuvungukira, aho guhabwa umugati muzima wawundi utanga ubugingo. Uyu mubyeyi w'umunyasamariya aratwerekeza ku bubyeyi tugomba kugira, kwita ku bo dushinzwe, kwita ku bo turera, kubatabariza abarwayi, indembe, kugira ngo Yesu abirukanemo Sekibi, abagirire neza igihe cyose. Mubyeyi uherutse kwita ku bana bawe ryari? Uherutse kwicaza abana bawe ryari ngo umenye ikibazo bafite? Wasanga hari abafite ibibazo cyabura ibisubizo, kandi wagombye kubikemuza ikiganiro cya kiganiro ugenda n'abana bawe, ukamenya uko bariho ku ishuri, ukamenya ubuzima bariho. Mubyeyi abo ushinzwe ubakurikirana ryari? Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, umugore w'umupfakazi mu gihe cyageze ajya iwabo, ajya kwa nyina. Ageze kwa mama we baramubwira ati mama ndaremerewe, ndarushye, ndananiwe. Nyina amubaza impamvu ananiwe, ngo yari afite abana batatu umugabo yamusigiye. Nuko wa mukobwa aramusubiza ati mama, nyuma y'igihe kirekire cy'ubushomeri naje kubona akazi, urabizi. Hanyuma ngeze ku kazi, akazi kambereye igisubizo ku ruhande rumwe, ikindi gihe kambera ikibazo. Ubwo patro wanjye agenda anyongeza, nari ngiye kuvuga umunsi kundi umushahara, akanyongeza indi ntera, ariko nanjye akansaba ko twahora turyamana. Buri gitondo turaryamana iyo nje ku kazi, ndetse n'iyo ngiye ko gasoza, ku buryo ntawe ubirabukwa, kubera ko biro akoreramo, office aho akorera yahagize igitanda. Ubwo rero nta n'umwe ushobora kubirabukwa. Ikindi kigeretseho nuko yangiriye neza. Abana banjye ko ari batatu bose niwe uri kubahirira amashuri, mbese muri make niyo untunze. Ariko hari ikintu yambwiye giteye ubwoba kandi gikomeye. Yarambwiye ati uramenye, umunsi namenye ko iri jambo ryagucitse, ko tujya turyamana, nkabimenya, umva nzahagarika ibyo nyagufashisha byose, hanyuma ariko ubuzima bwawe buhagarare. Ngo patro akaba yari chef mu idini, akaba yari umukuru w'itorero. Nuko aravuga ati uramutse ubivuze nampagarika mu itorero, ariko naho ubuzima bugahita buhagarara. Nahita muhagarika. Ubwo urumva icyo bivuze guhagarika ubuzima. Mama iryo jambo ryanteye ubwoba ko ubuzima bwanjye bushobora guhagarara nindamuka mvuze ibi bintu, kandi akazankuriraho faveri zose, ari ukurihira abana b'amashuri, ari ukunyitaho, byose agahita binkuriraho, dore ko nyine zabahagaritse ubuzima bwanjye. Ninibeshya hakagira ubimenya kuko bamuhagarika ku kazi, bakanamuhagarika no mu itorero. Mama rero ndarushye, nkurikije uburyo bimbabaza, kandi ndi umukristo, ubupfakazi bwanjye narabweguriye Nyagasani. None ishimishwa n'ibyo mpereza, ariko nkaza kwabazwa nuko ndi guhemukira Imana, kuko hari isezerano twagiranye n'Imana. None mama, kumva ibintu ndamutse mbivuze bakamuhagarika, nanjye ahita mpagarikira ubuzima, ndabaho nte? Ngaho ngira inama, ngaho fora inama umubyeyi agiye kugira umwana we. Nuko wa mubyeyi aravuga ati andika usezera ko kazi. Nuko wa mukobwa aramubwira ati none se mama, ko namutse nsezeye aka kazi yatuma ngo mu ngeso y'ubusambo nkajya kwiba ibintu by'abandi?
nuko nyina aramubwira ati ari ukwiba umuntu ari ukwiba ibintu ikibi kurusha ikindi ni ikihe kumva w'ibyo umugabo w'abandi humura mwana wanjye nuhagarika ako kazi ntacyo uzaba nuko umukobwa arongera amubaza ati none se mama ko ari warihiraga abana banjye amashuri nzakura amafaranga wongera kurihira bariya bana amashuri nuko nyina ngo aramusubiza ati mwana wanjye kurura ifoto y'umwana wize mu mafaranga y'indaya ubu se wagize ngo we azaba indaya gahoro humura mwana wanjye abana baziga kandi bazabaho neza nuko wa mukobwa yumvise inama za nyina aragenda arazikurikiza yandika asezera ngo maze kwandika asezera yaje kurangira nyine shebuja amusezereye koko by'ukuri ahita ajya guhagarikisha amafaranga yajyaga atanga kuri babana nuko abana mu minsi mike barabagaruye basubira iwabo nanjye kuvuga basubira kwisuka bagumiyo n'ibindi byinshi cyane yahise amuhagarikira ubwo bahita batana batyo babana rero igihe cyaje kugera bakomeza muri ako kababaro n'agahinda ko batari kujya ku ishuri ngo hashize igihe kirekire abana bari mu rugo barabuze amafaranga y'ishuri ngo haje kuza umugira neza nuko abafata ansharge abitaho abarihira amafaranga y'ishuri barangiza kwiga babona akazi bongera babeshaho nyina baramufasha abaho neza nabo babaho neza igihe cyaje kugera wa mukobwa asubira kwa mama we agiye kumushimira maze aramubwira ati mama warakoze nkimara kwigobotora ya sekibi ya shitani yari inziritse y'ubusambanyi kujya nsambana na databuja nyuma yuko mpagaritse ubusambanyi ubuzima bwanjye ubu ngubu buhagaze neza ndumva ntekanye ndumva ntuje ndumva afite amahoro amen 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 bayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe reka dusoreze ku bintu bitatu biza kugufasha kureba aho shitani ari gukwibasira roho mbi ziri gukwibasira maze nawe rero niba utazigobotora kugira ngo ubuzima bwawe buhagarare neza icyambere wongere uzirikane ku bantu witaho abana bawe wasanga harabibasiwe n'ibiyobyabwenge itabi barabembata y'ubusinzi barabembata y'ubusamanyi barabembata y'ubusambo n'izindi ngeso mbi zose asekibi roho mbi akaba yarabibasiye nawe uze kwigenga nyagasani ubwira uti nyagasani koko untabare iyi sekibi yanyibasiye iyi roho mbi iri mu mukobwa wanjye iyi roho mbi iri mu mwana wanjye iyi roho mbi y'ubusambanyi n'umugabo wanjye nyagasani untabare iyi roho mbi y'ubusinzi iri mu twashakanye nyagasani umutabare kandi umugenderere roho mbi yibasiye abashinze ingo none zagatanyize zikaba ziri kuvuza ubuhuha roho mbi yibasiye abihaye Imana bamwe bari guta imihamagaro yabo abandi barabihiwe abandi bazinuzwe by'Imana kubera roho mbi shitani yanditse mu mitima yabo yanditse mu ngo zabo abo bose nyagasani urubyiruko abana abakuru n'abato ubegere nyagasani ubakize ikintu cyose bakize roho mbi nk'uko wakije uriya mukobwa w'umunyasamariya natwe dukize kandi tugirire neza icya kabiri kwazirikana ni ukwigobotora kuri sekibi cyane cyane sekibi idushukisha akazi promotion amazu meza kuturihira amashuri sekibi akarakuzirikiye kuri izo faveri kuri ako kazi nyamara umunsi waciye akenge ukabasha kwandika usezera uzaba uciye ukubiri na sekibi wungunge na Kristo ongera urebe niba nawe nta patro uri gukubangamira muri no misi akaba ari kuguha akazi ariko agahora kurisha umutima akaguha ibintu ariko ari gukubuza ubuntu bw'Imana akaguha ibintu hano ku isi ariko ari gukubuza ijuru patro mbega wowe ese uri umuyobozi nuyobora abantu ku Mana ikizakubwira rero ko utari umuyobozi ni ukuyobya abantu ukabayobora inzira y'ikuzimu kwa sekibi ukabashoramo roho mbi reka dusoreze ku cya gatatu ku buzima bwa Monica nk'urugero rwiza rw'umubyeyi uhihirikanira abana be turazirikana ubuzima bwa Monica nyina wa Augustine mutagatifu uko Augustine yari yarishoye mu ngeso mbi ubusinzi uburayi ubusambanyi n'izindi byinshi cyane ariko igihe cyaje kugera Monica ajya kwishora imbere ya Yesu ararira yongera aririra umuhungu we Augustine wari warabejwe ndetse na se Patrice Imana yumva isengesho rya Monica Imana yumva amarira ya Monica nuko Augustine arahinduka aho yari yarahindanye yongera guhinduka kubera Imana kubera rya sengesho rya mubyeyi we yamarira ya Monica nyina wa Augustine nawe mubyeyi ongera urebe niba abana bawe ujya kubaririra jya muri chapelle jya muri kiliziya ugenda upfukame urire
uture Yesu umugabo wakunaniye, uture Yesu umugore wakunaniye, uture Yesu abana bakunaniye, uture Yesu abaturanyi, uture Yesu inshuti zigushora mu ngeso mbi, uture Yesu ubuzima bwose urimo, maze Yesu akomeze kukugirira neza, akube hafi muri byose, akwirukanire roho mbi, maze agukize buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Mukuru wa Diyosezi ya Cyangugu.